Reka twongere tubifurize gukomeza kugubwa neza no kugira umunsi mwiza kuri mwese mukomeje kubana natwe. Ni ku itariki ya 2 ukwezi kwa 4 2025 tugiye kurebera hamwe byinshi bitandukanye birebana n'umutwe wa M23 ndetse na leta ya Congo. Amakuru ahari kugeza kuri ubu ngubu, amakuru arebana n'ibiganiro byagiye bisubikwa inshuro zitari nkeya ku ruhande rwa M23 ndetse na leta ya Congo, ndetse ikindi kandi n'ibiganiro byagiye bisabwa n'impande zitandukanye zirimo abahuza ku mpande zombi. Ariko rero kugeza kuri ubu ngubu akaba hamaze gutangazwa itariki igomba kuberaho ibiganiro nta gihindutse, akaba ari ibiganiro bigomba kwitabirwa ku mpande zombi, yaba ku ruhande rwa M23 ndetse no ku ruhande rwa leta ya Congo. Qatar rero akaba ari umwe mu muhuza cyangwa se akaba ari umwe mu bahuza bari imbere cyane mu rwego rwo gufasha impande zombi kumvikana mu kureba uburyo amahoro ashobora kuba yagaruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo binyuze mu buryo bw'ibiganiro, hagahagarikwa intambara nk'uko byagiye bisabwa na M23 inshuro nyinshi, nubwo leta ya Congo yakomeje kugenda itera rero utwatsi icyo cyifuzo, ahubwo igahitamo uburyo bwo kuba barwana. Hamenyekanye rero umunsi ibiganiro bya mbere bya M23 ndetse na leta ya Congo bizabera. Amakuru aturuka ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'umutwe wa M23 aravuga ko nta gihindutse impande zombi zigomba kuzahurira mu biganiro ku itariki ya 9 muri uku kwezi kwa 2025. Ibiro ntaramakuru Leta by'Abongereza bivuga ko impande zombi zahurira iduha muri Qatar ikaba inshuro ya mbere zaba zihuye kuva mu Gushyingo 2021 ubwo intambara zihanganyemo yongeraga kubura. Ibiganiro kandi bitaziguye M23 ndetse na leta ya Congo bizahuriramo biri mu rwego rwo gukemura amakimbirane impande zombi zifitanye. Umwe mu bayobozi kandi bo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, yahamirije ibiro ntaramakuru Leta ko ibi biganiro bizaba kuwa 9 Mata, keretse rero urundi ruhande rwitwaye nabi. Imwe rero mu masoko yo muri M23 nayo ikaba yemeje iriya tariki nk'igomba kuzaberaho ibiganiro, ndetse kandi uyu mutwe wa 23 ushimangira ko witeguye kugeza kuri Kinshasa ibyo wifuza. Amakuru kandi akavuga ko yaba M23 ndetse na leta ya Congo bemeranyije ko batagomba gushyira ku karubanda ingingo bazaganira. Impande zombi kandi zigiye guhurira iduha muri Qatar nyuma y'uko ku itariki ya 18 Werurwe ba Perezida Paul Kagame ndetse w'igihugu cy'u Rwanda na Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku ruhande rw'aba bakuru b'ibihugu nabo bari bahuriye mu buryo rero ubu utunguranye muri uriya murwa mukuru wa Qatar iduha. Amakuru kandi akavuga ko kuva kuwa 5 w'icyumweru gishize Qatar yari yakiriye rero icyiciro cya kabiri cy'ibiganiro bya Kigali na Kinshasa, ndetse uwo munsi ikaba Qatar kandi yaranahuye n'intumwa za M23 zirimo Bertrand Bisimwa usanzwe ari perezida w'uyu mutwe, ndetse na Colonel John Imari cyangwa se Imani Nzenze ukuriye ubutasi bwa M23. Icyakora kandi uwo munsi amakuru akavuga ko ziriya ntumwa zitigeze zihura n'uruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nk'uko byari byasabwe na Qatar, ariko M23 yo ikaba yaritabiriye ku mpande ndetse no ku ruhande rwayo. Abayobozi bayo bakaba barimo rero Bertrand Bisimwa usanzwe ari perezida w'uyu mutwe na Colonel John Imani Nzenze ukuriye ubutasi, akaba ari bamwe mu bitabiriye. Mu Gushyingo kandi 2021 nibwo intambara hagati ya M23 ndetse kuri ubu ngubu bigenzura bice byinshi byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'ingabo za leta y'iki gihugu yongeye kwaduka nyuma y'uko Kinshasa yanze kubahiriza ibikuye mu masezerano impande zombi zari zarumvikanye. N'imirwano kandi yatumye abanyekongo babarirwa mu bihumbi bava mu byabo, inateza rero umwuka mubi hagati ya RDC n'u Rwanda, ishinja kuba rero rushyigikiye umutwe wa 23. Mu byo rero u Rwanda rushinjwa harimo guha M23 ubufasha bw'ingabo n'ubw'ibikoresho, ndetse ibihugu kandi bitandukanye mu mezi ashize byarufatiye ibihano rushinjwa kuba rero rufite ingabo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. U Rwanda kandi rwakunze gutera utwatsi ibyo birego, ahubwo rwo rukavuga ko rero rwafashe ingamba z'ubwirinzi nyuma yo kumenya ko Kinshasa n'umutwe wa FDLR basangiye umugambi wo kurutera rero bakanakuraho ubutegetsi buriho mu gihugu cy'u Rwanda. Kera kabaye kandi leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo igiye kujya mu biganiro na M23 mu gihe kandi yari yarakunze kurahira ikanirenga ko itazigera na rimwe ijya mu biganiro n'umutwe wa M23. Umutwe kandi Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo yakunze kugaragaza nk'umutwe w'iterabwoba ku ruhande rwa leta ya Congo, ndetse rero mu gihe cyose M23 yasabaga ibiganiro bakaba rero barakomeje kugenda binangira ndetse bagaterera agati mu uryinyo. M23 kandi
mu minsi ishize yari iherutse gushyira hanze itangazo igaragaza ko rero ihagaritse kwitabira ibiganiro byari kuzayihuza n'intumwa za leta ya Congo byagombaga kubera i Rwanda muri Angola kubera impamvu zitandukanye zirimo rero bimwe mu bihano byari byafashwe n'ubumwe bw'uburayi ku bayobozi batandukanye ba M23. Icyo gihe kandi M23 yatangaje ko ibyo biganiro byagombaga kuba ku itariki ya 18 Werurwe 2025 mu kwezi gushize. M23 kandi AFC yari yavuze ko iki cyemezo igifashe bitewe n'ibihano byafatiwe abayobozi bayo, gashinja amahanga gushaka kuburizamo umugambi w'amahoro muri leta ndetse no muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo binyuze mu guhungabanya inzira y'ibiganiro. Itangazo icyo gihe M23 yasize ahagaragara ryavugaga ko ibihano byafatiwe abayobozi barimo abari bagenwe kujya guhagararira M23 AFC i Rwanda ari uguhungabanya ibiganiro ndetse no kubibuza kubaha imyitwarire. Kandi nk'iyi ngiyi M23 yavugaga ko iyi myitwarire idasobanutse y'umuryango w'ubumwe bw'uburayi ndetse itanahwitse kandi rero itera urujijo, ikaba rero igamije gushyigikira perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi wahisemo intambara kuko AFC M23 yari yabitangaje. M23 kandi yaje gushinja ingabo za leta nabo bakorana kurasa ibitero mu duce igenzura turimo abaturage, hakaba harakoreshejwe indege z'intambara na drone. Cyakora kandi itangazo ntirivuga aho byabereye ndetse rero naho byabitanye cyangwa se n'abaturage byahitanye. Gusa hari amakuru kandi yagaragaye na video zagiye zijya hanze bigaragaza ko rero leta ya Congo cyane cyane binyuze mu gisirikare cyayo bari batiye muri Minembwe banaharasa igisasu icyo ugihe nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa n'abatari bake. Kubw'ibyo kandi M23 yasangaga ibyo biganiro bidashoboka, bityo rero ngo ibyari biteganyijwe kubera i Rwanda nuko byaje gusozwa birangira nta biganiro bibaye. Abo muri FC M23 kandi bari bahawe misiyo yo kujya mu biganiro, bigaragara ko rero byari kumara iminsi igera kuri 4 muri Angola. Abo bakaba barimo rero abayobozi batandukanye barimo uwitwa Benjamin Bonima wari kuba ayoboye abantu, ubusanzwe akaba ari umunyamabanga mukuru wa FC M23. Abandi rero bagombaga kwitabira ibyo biganiro ni John Muhire, hakaza Dudu Tika cyangwa se Dudu Tika Leli, hakaza Cedric Piema ndetse na Colonel de Jone Padiri. Ikindi kandi Congo yavugaga ko izitabira ubutumire yagejejweho na Angola, bakaba rero Angola icyo gihe yari umuhuza muri ibyo bibazo byari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Mu byo rero ubumwe bw'uburayi cyangwa se mu ubumwe bw'uburayi icyo gihe bwari bwafatiye ibihano ndetse kandi akaba ari ibihano kugeza na n'uyu munsi bikiriho, barimo Bertrand Bisimwa perezida wa M23 akaba n'umuyobozi mukuru wungirije wa AFC M23, hakaza Musanga Bahati wagizwe guverineri wa Kivu ya ruguru yobowe na AFC M23, hakaza kandi Nzabonema Mupenzi n'abandi barimo abasirikari bakuru babiri bo mu gihugu cy'u Rwanda. Presidence kandi iyangura yavugaga ko ibyo biganiro byari biteganyijwe kuwa kabiri wo ku itariki ya 18 Werurwe byagombaga kuzaba rero intumwa za Congo zahageze ndetse n'iza M23 zikaba nazo zaragombaga kwitabira ibyo biganiro. Gusa ntabwo byigeze biba, ahubwo haje guhita hakurikiraho inzira y'ibiganiro binyuze rero mu bushake Katari yashyizemo imbaraga, birimo rero aho abakuru b'ibihugu byombi baje guhurira i Katari cyangwa se iduha muri Katari ku ruhande rwa perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ndetse na mugenzi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kaba rero barahuriye iduha muri Katari mu buryo rero bwo kurebera hamwe uburyo iki kibazo cyakemuka ku mpande zombi, nk'uko aya makuru yakomeje kugenda abigaruka. Kugeza kuri ubu ngubu rero hategerejwe ubuhuza bw'impande zombi bugomba kwitabira ibiganiro bya mbere bigomba kubera iduha muri Katari nyuma y'ibyari byasubitswe, ndetse ikindi kandi akaba agomba kuganirwa kuri byinshi bitandukanye birebana n'agahenge mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, birimo guhagarika intambara n'ibindi bikorwa byose bigamije guhungabanya umutekano, cyane cyane mu byo rero M23 yakunze kugenda igaragaza ko irwanira ndetse idashyize imbere, birimo umutekano w'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda rwo mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abandi baturage muri rusange basa naho rero bagiye bagaragurwaho cyangwa se bagerwaho n'ibikorwa navuga bitari byiza bikozwe n'abanyekongo muri rusange ndetse na leta ya Congo. Kugeza kuri ubu ngubu rero haravugwa byinshi bitandukanye mu gihe hari gutegurwa ibyo biganiro ku tariki ya 9 Mata akaba aribwo bigomba kuzaba
akaba ari ibiganiro rero bigomba kuzahuza impande zombi mu kurebera hamwe uburyo aya makimbirane yahoshwa kuva muri 2021 kugeza kuri ubu ngubu. M23 ikaba igenzura ibice bitandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo birimo imijyi ikomeye yaba muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru. Kugeza kuri ubu ngubu kandi M23 ikaba iri Igoma ndetse na Bukavu, ni imwe mu mijyi ikomeye cyane. Ndetse ikindi kandi ku munsi w'ejo Minisitiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yari yatangaje ko ingabo za SADC zigomba kuzava Igoma muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko n'ingabo za M23 zavuye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko by'umwihariko mu mujyi wa Goma gusa. Rero ibyo byose akaba ari bimwe mu bitezwe kuganirwaho, nubwo rero ingingo zitandukanye zizaganirwaho zitazajya mu itangazamakuru ndetse n'ahagaragara kuko impande zombi zakomeje kugenda zibisaba. Reka tubashimire.